ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana mu kagari ka Bweramvura aho umugabo witwa Nzaramba Joseph yaje kwihekura yishe umugore wa Mutemaguye nk'uko bisobanurwa n'umwe mu bana be wabonye uko byagenze ndetse akagaragaza ko nawe se yashaze kuba ya Mutemaguye Imana ikaza kuba yakinga akaboko. Ubundi ukuntu byatangiye papa yaje yurira hariya hejuru akimara kurira hariya hejuru aragerasa hari ikintu uzazamura arakizamura arangije arongera aramanuka aragera arakataraza turamufungurira atangira tuka mama ngo amusanganye n'abagabo biwe ngahise asohoka ngariruka nka hano mu rugo. Iyi nuko ubundi asigaye mama aramwihorera turiryamira araza ajya hano muri salo akajya yipfisha akipfushagura nuko turamwihorera mama akajya atubwira ngo mujya kureba siko yapfuye turamubwira ngo ibyo nimureba nuko ubundi asigaye mama araza amukora mu kiganza baramunosha baravuze ngo hehe ngo wapfuye koko ngo ubuse umuntu uri kunosha na ubu yapfuye nuko ubundi asigaye mama aramwihorera turagenda tujya kuryama hashize akanya araza ajya ku musego wa mama akuraho agashakoshi kari kari hakimara kugakuraho araza ajya hano muri salo akuramo amafaranga yari arimo ibihumbi 15 hari saa cyenda ibihumbi 15 abikura mama aje kubikuramo mama aramubwira ati nshaka amafaranga yanjye aramubwira ngo nayo nguha agiye gusohoka mama akoze mu mufuka akuramo telefone aramubwira ati nangiraho na telefone yaba ari ukomereje amafaranga yanjye nuko ubundi asigaye mama araza yicarira hariya mu ntebe undi nawe ajya mu cyumba akimara kujya mu cyumba abagize abazamuyemo umuhoro kubera ugendanamo hano abawuzamuyemo agiye kumukubita tuba turaje twirukanka uriya barabuze ngo ibeshye uwumukubite nuko ubundi asigaye arangije bamugiye haramutemaguye yamutemaguraga turi hanze turi kuvuza induru nuko ubundi asigaye arangije turi hanze turi kuvuza induru abaraje aratwirukankanye abayirukankanye nguyu nguyu abagiye mu rugo rwa hariya ruguru arangije nanjye aranyirukankana mucengera hariya mu nsina agiye kunkubita umuhoro arawutera ufata mu nsina. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace nabo bakomeza bagaragaza yuko aya makimbirane yahoraga muri uru rugo bari basanzwe bayazi ndetse banayabwiye inzego z'ubuyobozi ariko ntizigire icyo zibikoraho. Amakimbirane yo bayahoragamo ariko ubuyobozi nyine bajyaga bamufunga bagahita bongera bakamufungura urumva twebwe baturage nta kintu twakora niho abayobozi baza amakimbirane noneho mu rwego rwo hejuru ukajya kubona ukabona umugabo aragarutse bazi yuko ahora atonganya umugore bikageza igihe urupfu nyine rubatereye rumutereye akica umugore urumva abaturage natwe turarengana kuko baramufunga bakongera bakamufungura idosiye ye n'ubundi yari ihari umuhoro nyine wafashwe mu giti yari agiye kwica kano kana k'imfura kanako kahungiye ngo mu rugo rwo haruguru urumva utu dutoya two urumva twe twakwimishwaro muri iryo joro nta muturage wari uhari twese twahuriye dusanga ibintu byarangiye umurambo nyine uri hariya mu ntebe niho yari yamwegetse amaraso yari adendeje ahangaha ni twebwe twabikorobye yamushwanyaguje ngewe nyine nari ndyamye ubwo rero nari nicuye ngiye kumva numva umuntu arampamagaye akomanza urugi ati mukesha imana yapfuye ndetse yishwe n'iki ati umugabo we aramwishe ati yamutemye noneho ariko nkabona uwo muhungu nawe yasaga n'umuntu wanyoye inzoga bose kubana kwabo bateraguranye kera ntabwo ari ubungubu honyine abo bana bose bagiye bababyara bateragurana ariko umugore nyine mukesha imana akitunga yari umuntu uzi gucuruza agacuruza agatunga abana undi yakorera amafaranga akayanywera yari umuntu wibera mu nzoga yarareze yarega ubwo bajya kumufata Yozefu akaba arirutse akaba arahunze ubwo yazagaruka rero akaza amwishushanyaho avuga ko yakize yakijijwe ndetse hari n'ubwo byari bimaze iminsi yaragiye mu nsengero asenga inzoga yarayiretse umugore arizera ubwo rero ejo bundi niho yongeye asubira mu nzoga nuko ubwo nibwo mbega akoze amarorerwa umugore arabyihanganira yakorera amafaranga akayanywera ariko umugore akihangana
akihahirira abana nk'uko yarasanzwe abahahira. Ibyuko izi nzego z'ubuyobozi zari zizi iby'aya makimbirane bikomeza bishimangirwa na Mutwara Sibo, nawe akavuga ko bakoraga raporo bagaragaza yuko n'ubundi Nzaramba yananiranye gusa bikarangira arekuwe. Nitwa Mukankosi Sefina, abandi Mutwara Sibo. Buri munsi yahoraga kuri polisi cyane, akajyayo bakamufungura. Ubwo rero urumva niba twebwe twanditse impapuro tukamwohereza mu buyobozi bukomeye, bo tukabona ejo barongiye baramugaruye, twakongeraho ikiso. Sinzi ubwo niba nashinje inzego ko zagize, ariko kubera ko n'ubundi polisi kuri RIB byose bari bazi ibibazo byabo, ni ibintu bimaze igihe abantu bamaranye imyaka 10 ngira ngo akana kabo k'imfura naka. Ubwo rero urumva nta bari babizi. Nzaramba Joseph akimara kuba yakica umugore we, akaba yahise yitwara kuri sitasiyo ya polisi ya Jari. Umurambo wa nyakwigendera nuko baje gutwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Remy Ngabonziza, BTN TV, mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Jabana. Ubu byazambye bakoraga nabi, mbo ntago mvuze ngo bakoraga nabi. KCB yagiraga ikibazo cya connection, ntago meze nka beka. Hari igihe twazaga hano tukama hano umunsi wose nta n'amafaranga tubonye kubera koneksiyo. Ukava hano ukajya wenda Gisozi ugasanga nabo bafite ikibazo cya koneksiyo. While kuri beka na kibazo cya koneksiyo bari bafite. None kuba baratangira saa 3 n'igice rero. Kumva ni kuvuga ngo kiba yatabatangira saa 2 ni kuvuga ngo hari isaha imwe n'igice itakaye. Njyewe nakagombye nda kuvuga ngo kiba mfite akazi saa 3 na kunyira kuri banki gafata amafaranga, ariko ntabwo bizakunda. Bizansaba yuko njya ku kazi kandi nfite kere ya amafaranga, ubwo nyine nzaze muri pause. Kana kagombye kuruhuka kuvuga ngo bigiye kugubungabanya perti bigiye gupertriba imikorere y'abantu, kubera bizagorana ngabantu biadapte kino changement. Kama faranga mu ngo bizatera abajura, kubera abajura ni bamenya yuko abantu batangiye kubika amafaranga bazabinjira nyine babanige babona amafaranga, ibyo bizatera umutekano muke ku baturage, kubera nubundi bazareba yigombo kiba service za banki tameze neza kanda kwa amafaranga barabyize babona impamvu ibi abadesavantage yo gutangira saa moya, babona yuko bakwiriye kubihindura, ariko bakagombye gukora igeragezwa nibuze ya meza 3 bakareba avantage na desavantage yano gutangira ano masaha, none bakareba ibiri kuweyinga kurusha ibindi. Yego ko mbibona, ndabona byaba byatunguranye kubera ko ntago benshi twaye tubizi. Tuzi ko ari nk'ibisanzwe gufungura saa 2, none babyimuye hari ndakeka batarabanjije kumenyesha nk'abaturage. Ubwo wakwihanganira abaturage bibaho rwose mu mabanki ndetse no mu zindi nzego cyangwa no mu buvuzi usanga bibaho. Harimo abantu baba bafite umutima ubwira nabo kuvuga nabi, ukubwira n'abakiriya bamwe na bamwe mu bakiriya ntitubashe kubyihanganira, twagannye abo bantu. Aho nabwo birumvikana bitewe n'uko nyine niba nagira gahunda yo kuba yabasha kuzinduka ngo ajye guhaha, bizaba ngombwa ko y'amafaranga yararana kubera ko mu gitondo bidakunda. Ubwo rero mu gihe nimugoroba harimo nk'abajura nyine bagomba kujya ku mabanki bakareba ba bantu bagomba kurana aya mafaranga kugira ngo nabo bazinduka bajya kuyakoresha. Ubwo nabwo urumva hazaba harimo imbogamizi kuko ashobora no kumutangira ataragera mu rugo akayamwambura. 2022 nibwo inama y'abaminisitiri yafashe umwanzuro w'uko amasaha y'akazi ahindurwa akava ku isaha y'isaa 2 akazi katangiriragaho akagera ku isaha y'isaa 3, kanzura ko bizatangirana n'umwaka w'2023. Kuri uyu wa gatatu tariki enye Mutarama 2023, nibwo abakozi ba leta batangiye kubahiriza isaha y'akazi ko gutangira ari saa 3, ariko BTN TV mu mirenge yasuye iherereye mu karere ka Kicukiro nka Gatenga, Kicukiro ndetse na Gahanga basangaga saa moya n'igice abaturage bo baje kwaka serivisi, hagati ya saa 2 n'igice ndetse na saa 3 nibwo abayobozi batangiraga gufungura ibiro byabo, serivisi abo baturage bakaga bagatangira kuzihabwa. Ku ruhande rw'abaturage bo ubona ko ari ibintu batari bamenyera, kuko saa moya n'igice abenshi nibwo babaga barimo baza, aho abaturage bavuga ko iyi saa y'isaa 3 ishobora kuzadindiza serivisi bahabwaga, ngo ariko nanone bamwe na bamwe bakagenda bashima iyi saha. Oya, ubitewe n'aya masaha bongeye, nabonye aya masaha bongeye ariyo meza, urumva kugeza saa 10:00, urumva ko ibibazo byose waje akazi cyangwa serivisi ubuje kwaka
igomba kugeza sanga yibaye bayigutunganyije kuko amasaba arayongereye azaga saa sita zikaze zibakaba aritahiye urumva kugeza saa 11 kiri muri biro urumva ko umutekano zaba ari mwiza rwose serivisi zikurwa neza batwakiriye nka asanga hera hari nka saa 3 nkari nka saa batwakiriye nka saa 4 ariko rero urumva ko bari bakiri mu nama baramutse bubahirisha amasaha kuko hari gihe baramuka bavuze ngo ni saa 3 bagatangira saa 4 cyangwa se nizo saa 3 banatangira ugasanga bagumije ku murujarajara ugasanga za saa 3 sizo batangiriye kuko ugasanga bakoreye umwe bikagira saa 6 bakoreye babiri ugasanga n'ubundi za serivisi bazishe ibyo rero baramutse batabikoze bagakora neza nkuko bikwiriye bagakora neza abaturage nkuko aricyo batorewe ikibazo ni ba bandi bazatangira saa 4 saa 5 kandi barateganyirijwe saa 3 ugasanga wa undi wazindutse saa 12 aje gushaka serivisi ku murenge cyangwa ku kagari arayibuze kandi mu by'ukuri yaje aziko neza saa 3 ari babonye serivisi nyamara bikageza saa 5 nta gahunda arabona iterative ubwo yanyarukiraga mu murenge wa Gahanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Rutubuka Emmanuel bosambiri zuzuye umuturage wari wahageze ashaka serivisi yabashije kuba yayibona ikindi kandi ngo isaha bongeyeho ngo igiye gutuma serivisi zibasha kunozwa neza kandi bikorohereza n'abaturage kuko bazajya babanza kwikorera akazi kabo ka mu gitondo buryo we nk'umuyobozi nta cyuho na kimwe abona muri iyi myanzuro kugeza uyu mwanya twebwe nta mpinduka turabona zidasanzwe kuko nk'uko mubizi amabwiriza yatanzwe ajyanye n'umurimo nuko imirimo itangira saa 2 ariko hakaba hari akazi gashobora gukorwa kagakorerwa ahandi online kugeza saa 3 ariko nanone n'itegeko ryasohotse rivuga ko hari indi mirimo igihe urwego rw'ubuyobozi rubona hari imirimo ya ngombwa igomba gutangwa igomba gutangirwa ku gihe kugira ngo hatagira igihagarara ngira ngo aheshe ariko ubwo mvuzi wacu twebwe twatangiye saa 2 saa 2 rero nta kintu kiba gihembezo kidasanzwe abaturage twabakiriye kandi turanakomeza kubakira icyo turi buze kureba ni ukureba abantu tuzakira muri uyu mwaka kubera ko mu busanzwe dusanzwe twakira abantu benshi nta kintu twebwe tubona cyahindutse icyo dusabwa ni ugukomeza gusa kuborganiza ku buryo batagira umwanya munini ahangaha iyo ugenda ku biro by'imirenge igiye itandukanye uhasanga abaturage benshi baje kwaka serivisi ariko nanone bakakubwira ko abayobozi babanje kujya mu nama ngo ishobora kumara isaha abaturage bo bakavuga ko abayobozi bagakwiye kuzajya bahagera byibura saa 2 n'igice inama ikaba igice cy'isaha bikagwa muri saa 3 ngo bagatangira gukora akazi kuko gutangira akazi saa 3 ngo nta kintu na kimwe byahungabanya ngo ariko ubuyobozi nibushyiramo imbaraga bukabikora neza ariko nibazajya batangira inama y'abakozi saa 3 ibi ngibi bizadindiza serivisi bagendaga baha abaturage ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.